Niwe ubifitemo inyungu. Yewe. Yego. Uzi impamvu? Buriya rero njye namufata nk'umwana wanjye, sibyo? Nkagukorera buri kintu cyose, nkakwereka urukundo rw'umubyeyi, tugatembera haba muri Bugande, haba muri Kenya, haba muri Tanzania, nkagutembereza, tukagenda muri picnic. Urumva, harya ukunda iki mu buzima? Ukunda kwambara imyenda imeze gute? Ibyo byose nabikora. Urumva, no muri vakansi nkagushakira ikintu waba ukora kikokipa, nkakumenyereza ibintu bijyanye no gucuruza, kugira ngo nurangiza ishuri utazabungana ama enveloppe ugiye kudepoza. Urumva, mbese nta kintu nakora nk'umubyeyi. Ntacyo bitwaye gukundana na mama. Niba nawe agukunda. Mbese rero niba ntacyo bitwaye, kuki utanyishimira? Ndakwishimira. Ntabwo. Uravugisha ukuri? Uranyishimira? Noneho uradushyigikiye, yego? Yego. Iswa ntumva se noneho ushaka? Uravugisha ukuri? Urashyigikiye? Yego. Reka, ndabizi ntabwo wambabaza, sibyo? Nuko nawe utambabaza. Ntabwo nakubabaza pe. Kamenyeye mu cyumba, nta kibazo, ntabwo nari nakarangiza gukora niyo muganira. Nta kibazo, sibyo? Urakoze. Ntabwo najya kugenda murambwira. Ndakubwira mama. Tayari uyu mukobwa wacu Sine akomeje kuzana imico itari myiza hano muri uru rugo, dore ko atangiye kuba yamenyera uriya mwana w'umuhungu babashije kuba bazana ngo abashe kuba yabakorera izamu. Kuba yaje kuba umukozi uhara muri ruriya rugo, ntabwo yakagombye kuba yatangira kuba yamumenyera bene kariya kageni, dore ko atangiye kuba yamukura mu ntebe yicaye ati niyicare hasi nk'uko basanzwe bicara iwabo mu byondo. Ese arabizi neza ko uriya musore mu busanzwe yari asanzwe yicara hasi nk'uko yabimutegetse? Ese uriya mwana w'umukobwa bita Kazuba we yaje kuba yamubwira ati utangiye kurengerera, ntabwo ari guca bafata abandi bana? Akongera akabaza uriya musore ati ese wowe bakwicaje hasi ubasha kuba wabyemera? Umwana w'umuhungu mwaje ko mwabibona ko yabashije kuba yamusubiza ati erega hano ndategetswe, n'ubundi ndayobowe. Uriya mwana w'umukobwa rero yabashije kuba yamubwira yuko biriya atari byo, abwira Sine. Sine nawe akabona ko ari giye kwigira umuntu urenze mwa ruriya rugo, ari kwigira nk'aho ari we nyiri mategeko, nk'aho ari we wazanye uriya muhungu mwa ruriya rugo. Ese biraza kuba byagenda gute? Ariko nyamara uriya mwana w'umuhungu ntago hariya afite ijambo, dore yuko uriya mwana w'umukobwa atangiye kuba yamera nka mama wiwe, dore kabone yuko n'ubundi uriya mwana w'umuhungu bamanje bamubwira mbere yuko atangira akazi mwa ruriya rugo, bamubwiye ko nta mwana w'umukobwa n'umwe agomba kugira agomba kwiyegereza mwa ruriya rugo. Mbere yuko dukomeza kwanzika ikiganiro cyacu rero, ndagira ngo manze ngusabe akantu gato katari buze kuba katinda. Ndagira ngo ubashe kuba wankandira kuri iyo buto ya subscribe. Benshi ariko mugenda mumbwira ngo ibuto ya subscribe ntabwo muzi ahantu iherereye. Reba iyo video uri kureba, urebe munsi yayo ku ruhande rw'iburyo, ubashe kuba wayikandaho, bize kuba byiza, ukande ku nzogera bihasigaye kugira ngo ujye ubasha kwakira notification z'ibiganiro nk'ibi ngibi mba mbahereje. Nayo nguko rero, umuntu bita Richard se we biraza kuba byagenda gute ko yakaniye ati wowe Jackie, ndumva umunsi umwe nzagufata mu ijosi nkakugobanya? Umuntu bita Jackie nawe yakamejeje, akomeje gusuzugura Richard ku buryo bukomeye cyane, nkaho atigeze amubera umugore. Ese ibintu biraza kuba byagenda gute? Ese uyu mugore, nkamwe mukomeje kureba iyi filime twayitangiranye n'abo tutayitangiranye ariko dufatanyije urugendo rwo kuba twayireba, murabona uriya mugore yakagombye kwifata kuriya abandi bagore ni kuriya bajya bifata? Ese murabona ari Richard ndetse na Jackie, umuntu ukomeje kuba yanyura mu nzira itari nziza ari nde? Ndagira ngo mujye muri comment mushyiremo ibitekerezo byanyu, mutubwira ati kuri buri muntu ku ruhande ahagazeho, atubwire umukinnyi, buri mukinnyi agenda atubwira ikintu kibi ari kumuvugaho cyangwa se ineza ari kumuvugaho. Ibyo bintu muraza kubishyira muri comment, nabyo biba ari ingenzi gutanga ibitekerezo byanyu, biba biduhereza motivation igaragaza yuko muba mudukurikiranye gatanu kuri gatanu. Ibyo bityo rero bikaduhereza uburenganzira bwo gukomeza kubahereza ibintu byanyu muba mukeneye n'ibintu byanyu, kubera ko tubitegura ku bwanyu kugira ngo mubirebe, kubera ko muba mwaratugaragarije ko mukomeje kugenda mubikunda. Kubikunda kwanyu rero nta kundi mba mvuga usibye kujya muri comment mugashyiramo idée zanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu. Nayo nguko rero, reka dusimbukire gato imbere ku muntu bita mama Derike. Akomeje guhatiriza Derike ngo amubwire ukuntu yiyumva, amubaza ati: "Ese mwana wanjye, ko usigaye utameze neza, ko mbona utakiri nka mbere, usigaye warabaye iki?" Ese barashaka kumubaza nimba ashigikiye urukundo rwe rwa mama Derike ndetse n'uriya mugabo ari we bita papa Sine. Ashaka kugira ngo Derike ashyigikire urukundo rwabo, ariko nyamara Derike yamaze kuba yamenya ukuri kw'ibijya mbere. Ntabwo biriya bintu biba bimunejeje habe na gake. Ese mubona Derike azagera igihe agatobora akabwiza mama we ukuri kw'ibijya mbere, cyangwa azakomeza aheranwe n'agahinda yange kuba yamusobanura? Murabona se natamusobanura biriya bintu biherezo ryabyo ari irihe? Ndagira ngo rero namwe mujye muri comment n'ubundi mwandikire umuntu bita Derike, umubwira ati: "Aho kugira ngo mama wawe azisange ari mu mazi abira, gira icyo umubwira, cyangwa se umubwire mu ncamake bikiri kare, amazi atararenga inkombe." Ibyo bintu nabyo biba bikenewe, kujya muri comment mukandikira umukinnyi umwe muri bo uba utari gukora ibintu neza, mukamubwira ukuntu ibintu bigomba kugenda. Ibyo bitekerezo byanyu nicyo comment zibereyeho, ni ugukemura ibibazo biri muri filime, kubera ko n'ubundi dukora ibintu mwaduhaye, cyangwa se filime ikinwa bitewe n'ibitekerezo mwagiye mutanga. Ese ibi bintu biraza kuba byarangira gute bagiye? Ndagira ngo rero ahangaha tuze ko imbere y'uko dukomeza ikiganiro mu buryo burambuye, n'ubundi kubana ni ukuba tuziranye. Ndagira ngo buri muntu ku bushake bwiwe agende muri comment yandike ahantu aba agiye aherereye, ndetse ashyiramo n'udutima twinshi cyane, avuga ati: "Utu dutima twinshi cyane dushyizemo ku bw'uyu mukinnyi kubera ko mukunda," umuvuga izina. Ibyo ndakeka rero nta muntu byapfa kuba byananira hano ngaha. Nayo nguko rero. None se uriya mukozi nanone babashije kuba bazana kwa Jackie, murabona ibye biri buze kuba byagenda gute? Twamaze kubona ko papa Sine uriya mukozi atamwishimiye, we ngo yashakaga ngo babashe kuba bazana amakamera mwa ruriya rugo, cyangwa bazane imbwa mwa ruriya rugo. Ese n'ubundi ko umuntu bita Richard, umuntu bita Jackie akomeje kumubwira ati: "Urabona umuntu bita umugabo wanjye agusanze muri uru rugo atakumerera nabi?" Richard nawe mu mujinya mwinshi cyane yakomeje amubwira ati: "Uwo mugabo wawe si ni uwuhe irangirwa sazi? Wamuhamagaye akaza akarunsangamo, tukareba icyo ari bubashe kuba yakora." Nyamara bakomeje guterana amagambo urubura gica hano ngaha. Nje ndabona ibi bintu bidafite aho bizarangirira. Ndagira ngo dutegereze umunsi bazahurira mwa ruriya rugo bombi, tukareba iriya bintu ikintu biri buze kuba byabyara. Niyo mpamvu ugiye kukubwira ngo ngiye guhereza ikaze mu buryo burambuye. Icyo usabwa ni ukuzana agatebe ukicara ahangaha, ariko nukicara kwawe ugomba kutuganiriza. Kutuganiriza kwawe nta kundi usibye gushyira ibitekerezo muri comment hano ngaha. Ikaze mu buryo burambuye. Tayari uyu mukobwa wacu Sine akomeje kuzana imico itari myiza hano muri uru rugo, dore ko atangiye kuba yamenyera uriya mwana w'umuhungu babashe kuba bazana ngo abashe kuba yabakorera izamu. Kuba yaje kuba umukozi uhara mwa ruriya rugo, ntabwo yakagombye kuba yatangira kuba yamumenyera bene kariya kageni, dore ko atangiye kuba yamukura mu ntebe yicaye ati niyicare hasi nk'uko basanzwe bicara iwabo mu byondo. Ese arabizi neza ko uriya musore mu busanzwe yari asanzwe yicara hasi nk'uko yabimutegetse? Ese uriya mwana w'umukobwa bita Kazuba we yaje kuba yamubwira ati: "Utangiye kurengerera, ntabwo ari guca bafata abandi bana." Akongera akabaza uriya musore ati: "Ese wowe bakwicaje hasi ubasha kuba wabyemera?" Umwana w'umuhungu mwaje ko mwabibona ko yabashije kuba yamusubiza ati: "Erega hano ndategetswe, n'ubundi ndayobowe." Uriya mwana w'umukobwa rero yabashije kuba yamubwira yuko biriya atari byo, abwira Sine. Sine nawe akabona ko ari giye kwigira umuntu urenze mwa ruriya rugo, ari kwigira nk'aho ari we nyiri mategeko, nk'aho ari we wazanye uriya muhungu mwa ruriya rugo. Ese biraza kuba byagenda gute? Ariko nyamara uriya mwana w'umuhungu ntago hariya afite ijambo, dore yuko uriya mwana w'umukobwa atangiye kuba yamera nka mama wiwe, dore kabone yuko n'ubundi uriya mwana w'umuhungu bamanje bamubwira mbere yuko atangira akazi mwa ruriya rugo, bamubwiye ko nta mwana w'umukobwa n'umwe agomba kwiyegereza mwa ruriya rugo. Mbere yuko dukomeza kwandika ikiganiro cyacu rero, ndagira ngo manze ngusabe akantu gato katari buze kuba katinda. Ndagira ngo ubashe kuba wankandira kuri iyo buto ya subscribe. Benshi ariko mugenda mumbwira ngo ibuto ya subscribe ntabwo muzi ahantu iherereye. Reba iyo video uri kureba, urebe munsi yayo ku ruhande rw'iburyo, ubashe kuba wayikandaho, bize kuba byiza ukande ku nzogera bihasigaye, kugira ngo ujye ubasha kwakira notification z'ibiganiro nk'ibi ngibi mba mbahereje. Nayo nguko rero, umuntu bita Richard se we biraza kuba byagenda gute, ko yakaniye ati: "Wowe Jackie, ndumva umunsi umwe nzagufata mu ijosi nkakugobanya"? Umuntu bita Jackie nawe yakamejije, akomeje gusuzugura Richard ku buryo bukomeye cyane, nkaho atigeze amubera umugore. Ese ibintu biraza kuba byagenda gute? Ese uyu mugore, nkamwe mukomeje kureba iyi filime twayitangiranye n'abo tutayitangiranye ariko dufatanyije urugendo rwo kuba twayireba, murabona uriya mugore yakagombye kwifata kuriya? Abandi bagore ni kuriya bajya bifata? Ese murabona ari ari Richard ndetse na Jackie, umuntu ukomeje kuba yanyura mu nzira itari nziza arinde? Ndagira ngo mujye muri comment mushyiremo ibitekerezo byanyu, mutubwira ati kuri buri muntu ku ruhande ahagazeho, atubwire umukinnyi, buri mukinnyi agenda atubwira ikintu kibi ari kumuvugaho cyangwa se ineza ari kumuvugaho. Ibyo bintu muraza kubishyira muri comment, nabyo biba ari ingenzi. Gutanga ibitekerezo byanyu biba biduhereza motivation igaragaza yuko muba mudukurikiranye 5 kuri 5. Ibyo bityo rero bikaduhereza uburenganzira bwo gukomeza kubahereza ibintu byanyu muba mukeneye. Ni ibintu byanyu kubera ko tubitegura ku bwanyu kugira ngo mubirebe, kubera ko muba mwaratugaragarije ko mukomeje kugenda mubikunda. Kubikunda kwanyu rero nta kundi mba mvuga usibye kujya muri comment mugashyiramo idée zanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu. Nayo nguko rero, reka dusimbukire gato imbere ku muntu bita mama Derek. Akomeje guhatiriza Derek ngo amubwire ukuntu yiyumva, amubaza ati: "Ese mwana wanjye, ko usigaye utameze neza, ko mbona utakiri nka mbere, usigaye warabaye iki?" Ese barashaka kumubaza nimba ashigikiye urukundo rwe rwa mama Derek ndetse n'uriya mugabo ari we bita papa Sine. Ashaka kugira ngo Derek ashyigikire urukundo rwabo, ariko nyamara Derek yamaze kuba yamenya ukuri kw'ibijya mbere. Ntabwo biriya bintu biba bimunejeje habe na gake. Ese mubona Derek azagera igihe agatobora akabwiza mama we ukuri kw'ibijya mbere, cyangwa azakomeza aheranwe n'agahinda yange kuba yamusobanura? Murabona se natamusobanura biriya bintu biherezo ryabyo ari irihe? Ndagira ngo rero namwe mujye muri comment n'ubundi mwandikire umuntu bita Derek, umubwira ati aho kugira ngo mama wawe azisange ari mu mazi abira, gira icyo umubwira cyangwa se umubwire mu ncamake bikiri kare, amazi atararenga inkombe. Ibyo bintu nabyo biba bikenewe, kujya muri comment mukandikira umukinnyi umwe muri bo uba utari gukora ibintu neza, mukamubwira ukuntu ibintu bigomba kugenda. Ibyo bitekerezo byanyu nicyo comment zibereyeho, ni ugukemura ibibazo biri muri filime, kubera ko n'ubundi dukora ibintu mwaduhaye cyangwa se filime ikinwa bitewe n'ibitekerezo mwagiye mutanga. Ese ibi bintu biraza kuba byarangira gute bagiye? Ndagira ngo rero ahangaha tuze ko imbere y'uko dukomeza ikiganiro mu buryo burambuye, n'ubundi kubana ni ukuba tuziranye. Ndagira ngo buri muntu ku bushake bwiwe agende muri comment yandike ahantu aba agiye aherereye, ndetse ashyiramo n'udutima twinshi cyane, avuga ati utu dutima twinshi cyane dushyizemo ku bw'uyu mukinnyi kubera ko mukunda, umuvuga izina. Ibyo ndakeka rero nta muntu byapfa kuba byananira hano ngaha. Nayo nguko rero. None se uriya mukozi nanone babashije kuba bazana kwa Jackie, murabona ibye biri buze kuba byagenda gute? Twamaze kubona ko papa Sine uriya mukozi atamwishimiye, we ngo yashakaga ngo babashe kuba bazana amakamera mwa ruriya rugo cyangwa bazane imbwa mwa ruriya rugo. Ese n'ubundi ko umuntu bita Richard, umuntu bita Jackie akomeje kumubwira ati urabona umuntu bita umugabo wanjye agusanze muri uru rugo atakumerera nabi? Richard nawe mu mujinya mwinshi cyane yakomeje amubwira ati uwo mugabo wawe si ni uwuhe irangirwa sazi, wamuhamagaye akaza akarunsangamo tukareba icyo ari bubashe kuba yakora. Nyamara bakomeje guterana amagambo urubura gica hano ngaha. Nje ndabona ibi bintu bidafite aho bizarangirira. Ndagira ngo dutegereze umunsi bazahurira mwa ruriya rugo bombi, tukareba iriya bintu ikintu biri buze kuba byabyara. Niyo mpamvu ugiye kukubwira ngo ngiye guhereza ikaze mu buryo burambuye. Icyo usabwa ni ukuzana agatebe ukicara ahangaha, ariko nukicara kwawe ugomba kutuganiriza. Kutuganiriza kwawe nta kundi usibye gushyira ibitekerezo muri comment hano ngaha. Ikaze mu buryo burambuye.